ukayaya ndiko ndavuga ko ari konda kuri stories zawe nanye nsike nkavuga zgenire truva nakavuze ndi kumwe nabandi bana yaya yaya what's up now wowo meze bitse Eric meze neza komera mwa yaya akano kayaya ndiko ndavuga ko ari konda kuri stories zawe nanye nsike nkavuga genire truva nakavuze ndi kumwe nabandi bana yaya yaya menyarikeza kakantu nkavuga ako ko amaze kuvema kukanyambuza nkavuga cyane roba cyangwa se ngo ndakubroka na blocation na bolo Eric none akantu ariko ndabyuka gutya roba ariko ndabyuka gutya utaroga no maso katangira Morning sunshine, beautiful time. Jesus Christ. Urumva njye nawe nkunda abantu bantondagira. Kuri amwe nayo nantondagiye ndicara ndatuza ndamwihorera ndamwihora ndabakusitutwana. Urumva ari ukuntu reka umuntu ukabati ari byo ashaka gusubika ukicecekera nyine ariko iyo bibaye rimwe kabiri gatatu uba warengere. Ubundi njye sinzi nakwinjira mu buzima bw'abandi ariko iyo winjire nanjye mu buzima ndakwahagize. None hano yaranzisize ibintu yanditse hano byose. Ibyo byinshi rero. Ngo we like you guys, keep entertaining us. Ngo but I'm not a guy. Imba yashatse kuvuga ngi Byron Somere. Don't choose live. Okay, yaya. Ndiko ndavuga ko ari konda kuri stories zawe. Nanjye nsike nkavuga. Zgenire truva nakavuze ndi kumwe nabandi bana. Yaya. Yaya. Wowo, what's up now? Wowo. Meze bitse Eric, meze neza. Komera mwa. Yaya. Akano kayaya ndiko ndavuga ko ari konda kuri stories zawe nanjye nsike nkavuga zgenire truva nakavuze ndi kumwe nabandi bana yaya yaya menyarikeza kakantu nkavuga ako ko amaze kuvema kukanyambuza nkavuga cyane roba cyangwa se ngo ndakubroka na blocation na bolo Eric Yeah. Uh-huh. Yeah. So sorry, Yam, Eric, Yamakasa. Look, one of course. No, I can't know. I could have you, Kabucha. Arova. I'll go to the other Utaroga no mass, Catania. Good morning, sunshine. Beautiful time. Jesus Christ. You know, let me know what Jamaja had. Oh, my goodness. Come on. Good morning, sunshine. Breakfast time. Butunye nseka kandi nanjye kuryabaho Kristo wagiye akunsagararaho koko ndagusatse mbabarira. Yaya, what's up now? Ako mana wagiye mbabarira wa muhungu. Reka niryamire ni piste ya Satan. Yaya se ubundi se umuntu udafite dictionary yanjye kuko yambwira ngo akunda se mungu tudafite dictionary yanjye uma ko ufite ka dictionary okay well se mungu dictionary wa dictionary le wa dictionary nino Eric, come on. Good morning, sunshine. Breakfast time. Baramwita Semuhungu Eric mfasha kamikoro hano. Umeze neza? Umeze neza makuru. Windeba uze kureba hari. Ibintu n'amahoro.
Yewe nshobora no kwicara hasi kugira ngo nyangire utumya niyandi nifatiraho gake gake kugira ngo nyina na playing. Umeze neza? Meze neza cyane. Meze neza cyane. Derukana umbwira kuri gushaka umukunzi i Kigali mu Rwanda. Waje kumubona? Ndiyankuye kandi gushaka umukunzi cyane aho yeti umukunzi atangwa n'Imana nase kunzamu. Ke derukana umbwira kugiye gushaka umukunzi kanubwo nawe wabonaga ariko we derukana aro wambone. Shiba Karungi aro wambone. Ndabizi se. Yede gasinzi by'ukundo ukundi ukunda abahungu bameze bate? Urakoze. Ukunda abahungu bameze bate? Bameze nkawe. Toka Satani izina ryaye. Fite umugore n'abana. Akoze kizena naramubwiye kuzamushaka n'ubundi. Tugashakana ze? Yesendiro Renzo. Yesendiro Renzo. Yego yego. Hanyuma rero bwana ndagwita bwana cyane kwita madam. Urabona gutuwe. Ye nawe nambaye ikabutura. Bwana ndabona wambaye ipantaro. Kwita ikabutura se? Kwita umukobwa cyane ariko ngiretse kugaragara witwa umukobwa. Uvuga utaba kwa dukunda amafaranga. Semuhungu. Wiriwe. Wiriwe neza. Umeze neza. Cyane. Cyane. Uri aho? Ndacyari kuruhuka sho twari kuri stade ari too much. Ariko wakoze sho ikintu cyitwa sho kabisa. Ariko nta muntu wo mu mutekano cyangwa muri leta yigeze guhamagara. Ko habaye iki? Kumwateje umutekano muke. Gute se? Nese stade n'urusengero. Mwari shingi stade yari ya KNC. Stade se n'urusengero. Twari twatumiye kugira ngo tuze turebe umupira tunarye sho. Niba mvi abadije bari barakuje ba 20 tining abasusurutse urangije umuziki wari we one cyane ako sisiko kazi kanje akazi kanje se nangu mukazi na kahe 20 tining ap eh entertainment uri mu host umeze neza muri Kigali mu minsi bimeze bite mu ba host ko uri gushaka gusubiza abantu kwisuka gutese aze kuri hosting wenyine hantu hatanu hose ariko nta muntu wambuje ngo dukorane ndabyanga niba ashaka aba host ko dukorane bangu bajoininga na itimu ni bayitsinda hano twakore igihe cyose bari traffic niba mvu twitwa aba traffic traffic jam haje mu muri bangahera turi batatu inde nande nande DJ Caspi DJ General Benda nanti ariko karundi muntu tugiye kubazanira vuba ariko ni surprise umukobwa ameza atera hatwibi akabanga ariko ubwo nakobwa babiri n'abahungu babiri ugomba kuba ni DJ Caspi na Benda abakobwa ni se muhungu no mupaji batu babitse urakoze aho bari ko mukunda amafaranga bashyetse nde Shinadol Shinadol se kumuna yazimye kumuna so kana ngo bivuze ko umuntu yazimye Shinadol akora iki gitangaje abantu bazaza kumureba ni mwiza asa neza ni mwiza ugeranyije nande hosting ari Shinadol bose ni beza amwita se muhungu Eric karam madam Madamu wawe se. Urumufakazi. Kani kivi kino chaka. Sinzi mba shua kutu chaka. Nanyi kani urabizi kona bjomi na wiko. Katoka. Urakos. Sunje. Senje ye. Dawe ya. Kani na inda senje. Wana hu senje. Ano. Kani tu mroku rakuwe. Umroku wa huko chie. Nje nda senje. Umroku wa huko wa hee. Kuro yu senje. Urakos. Niku senje. Asu senje na mamugani. Nje nje zubjose no kubeli maana. Senje la. Nsengera restoration cyacu imasoro. Imasoro? Kwa Masasu? Yego. Masasu arakuzi? Bundi se muntu tanze ninde. Masasu mwe mwahure mukaganira. Masasu mwe mwahure mukaganira. Nango turara mutuganira. Kubera? Kubera. Ntagiwaza nka pastor wawe. Well. Mu masaha make yashize atageze kuri abiri. Ubwo turi gukora ikiganiro ubu turi ku isaha sinibuka neza ngo nisanga ni saa cyenda gutyo ariko ku masaha sita gutyo ashyira amasaha saba wasohoye ikitwa tweets cyangwa watwitinze kuri urubuga rwa X uvuga ku muntu witwa Lorenzo ni nacyo cyatuzanye hano nshaka ko tunatindaho gakeya tukagira utuntu tukiganiraho gatoya inota mikeya tukirukanka laptop yo yawe ibi hafi rwose ariko twe tugendana na proof nango dore byandi by'ibyurunwa gusa niyo mpamvu laptop yange iri hari urumva njye nango n'abantu banondagira kuri mwana yarandondagiye ndicara ndatuza ndamwihorera ndamwihorana bakose tuntu twana
urumva rukundo reka umuntu ukabati bura ari byo ashaka gusiko kicecekira nyina ariko iyo bibaye rimwe kabiri gatatu uba warengere ubundi sinza nakwinjira mu buzima bw'abandi ariko iyo injire nanye mu buzima ndakwahagize ukunda abanya mu buzima bwawe nkutoraguza amashashi ubundi bajicuba bicuba mu gani mu kinyarwanda ngo manika gato wicaye wajya ukamanura ugahagarara ubundi warazaga kugatora kukamanura ahagaze rero ubwo duherukana wambwiye ibintu bitatu wakorera umuntu wese wakugiriye nabi cyangwa wakwinjije mu buzima urabyibuka ari ikintu cya mbere wakorera umuntu wakwinjije mu buzima se ni ikihe ubundi busanzwe warabimbwiye ndabishyiraho ndagashyiraho ndagashyiraho mbwira akambere ahubwo kugira ngo mbe nimbyibuka umuntu wakwinjiye mu buzima nakubwiye ngo I forgive but I don't forget icyo ni icya mbere yego so uyu nawe ndaza kumubabara ariko ntabwo ndamubabara natari amukubita akanyafu ukundi bamwita Lorenzo aha twigendere niho nshaguhera niho nshaguhera nshaguhera wowe Eric Semuhungu n'uwitwa Lorenzo ukorera RBA ibikomeza twahuye gute ndashaka kumenya ahantu mwahuriye bwa mbere kwandikira cyangwa se umwandikira mwahuye mute urumva noza Twitter yanjye ya Twitter yanjye ya mbere nakoreshaga cyane nari narayikuyeho ubwo nari ndi muri Amerika ndiko wawe nzayimaza nk'amezi abiri nyisubizeho maze iminsi 30 kwigarura biranga kubera ko ngo iyo utinze bahita bayikoraho burundu warayikuyeho iki Erike ntabwo ari ukwisiba hari ukuntu nyine ndigenda nagiye muri biriya za kese za immigration za kese zawe so rero nasize nyikuyeho mvuga ngo ingaruka ndayisubizaho so nyikuyeho rero iminsi 30 irarenga ukiriyo biranga ukamikoro zo kukayigeza hejuru cyane hanyuma kubera ikibazo nyuma twita twe tukoresheje ukuntu wahuye na Lorenzo nyine impamvu niho yanangiriye bwa mbere turavugana oya mwivugana mwe muretse kuvugana ninde wandikiye undi bwa mbere we na Lorenzo ngiye se urabona mfite umwanya wo kuvuga ikintu umuntu umeze kuriya sasa siko kasa kategorizanya ni kenshi agiye umaze ngo sisi ukunda abantu bameze gutya ubyo nkunda abahungu baba bananutse cyangwa umuntu atera icyuma rero ukunda angana nawe ariko bamwita Lorenzo Lorenzo ari mu muhungu bavuga ko afite itoto Kigali afite itoto rya kaso kuryo nta kibazo ariko iwanjye ibyo ngibyo se bikora okay twigendere arakwandikira bwa mbere yakwandikira agusaba iki cyangwa kuganiriza iki urumva rero ko nabasangira ngendo ndagira ngo nge nawe twinjire muri chat cyangwa muri DM zawe na Lorenzo ntabwo tujye gukora ikiganiro tujye kwinjirana muri DM zawe na Lorenzo abarakwandikiye yego hanyuma arukuna se yambwira ko nkunda nkunda ibintu ukora I love you ibyo gibyo byinshi akamikoro kiteho yego akamikoro kiteho neza yego nuko abarakwandikiye ati iki ntiyambwira ko nyine ngo nkunda akunda ibyo nkora n'ibyo gutrekinga n'ibyo niba ari we muntu reba hano tutarajya Mungu wanjye ajya nzumira niba nari yambaye isime ndi gutrekinga nkashyira kuri story ka reply nga hano react to Eric Semuhungu twek kare umuhungu aba akabyanga ko umwanya akaba ari we muntu uri kubona ndi kubyina muri stade akavuze induru hano pe yabikunze muri stade uhihoreye turahagera wigenda kare nyaboneka Eric wigenda kare hanyuma abarakwandikiye gukunda kunda ibintu twekinga ariko nabona aho ari kuri Instagram kandi wambwiye kuri Twitter ya nuvuga ngo urumva twatanye reka uyu muntu tumaranye igihe kiri nuko nge nageze aho nkamwihorera aha yakwandikiye bwa mbere hari ryari kuri Insta kuri Nuza kuri Twitter I think ya muri 2019 na hano kansubira muri chat zejo ndi kugenda nsubira hejuru oh my god naho ni kuri mana yanjye so uyu muhungu namugera dore atangira bwa mbere de yari mu kwa karindwi ku itariki 13 2019 saa 4 na 50 ziri na 57 ngo ese wajya live nkakureba nka mwirebera muri USA aho yatangiye yashaka kumwereka muri Amerika yashaka kumwereka muri Amerika aha nyine riko byo hari ndi Amerika yavuga gase Amerika bizirimo amoka menshi ariko sinzi ibyo yavuga uzi nkiyahe nyine numva nyende kubwira yego atangira abona ifoto yanjye ni gutona umuhungu ukandika bino like kuno yanditse one of the lead picture I have ever seen it's really charming ashyira n'imitima mu maso izina rya Yesu izina rya Yesu zumingira ayo magambo ari kuyasoma one of lead picture I have ever seen it's really charming uri kubibona neza cyane kiriya cyatu turi kuzireba neza amwita
Aya yiza gusaba atasaba na show muhe show nkabaza yagusabye ama show ameze ate nisa abandi batanga show zimeze shuri gushaka gutanga ari umuntu uri gusaba show yakaba rurimo umva ari umuntu uri gusaba show nkareba ko nasanka mu biragaciro yagusabye show imeze ite umva mbabara pe cyangwa nabantu bakuru hano yagusabye ama show ama gusa kari yagezweho ibakwibaze none umuntu asaba gacho 2019 imyaka 5 irashize Lorenzo ibaze none ibinasaba oh ijya saba abandi bantu sinzi ko nge the last chat twaganiye 2022 imyaka 2 irashize tutaho ngo muherukana none yari yabyibagiwe yarasoko ni kwa kundi nyine uzuka twika umuntu utazo ibyo mwabganiriye ugashiduka hariyo yago twika urugo rwanwe sanga witwitse sase kuno babivuga cyaje yageze kaje gutwika birangira ari buhiye ariko nge nibanyobye wangwiye uburyo mwahuye wahuye na Lorenzo bwa mbere akwandika kuri Twitter muzo kumushaka kare nk'umufana nk'abandi bafana yego aha nkundi ibintu ukora I like how you dance I like how you twerk I ibiganiro show muduha na ba super sex nibiki byose cyo twagira dutanga ndakwibuka rwose noneho si byarangire yo nyina atangira kujya namenyera nk'amure umuntu turi kuvugana ngukora ngo rero si musanze biki nk'abase babana bo mu cyaro nyine ndavugana iki n'abana bo mu cyaro kuko ibaze nawe no ngo musanze yarakiye kuri se musanze ya yanyereje amafoto ariyo ngakora hano urayabonamo kuri se musanze tuzaza kugira tuyafata yo gato make gakiye make yego hanyuma ubwo mumukiye kuri Instagram kuri Twitter mu buravuye eh aratangira kubwo yumvishe ngo nanga show ngo kuri Instagram zo kubyina bisanzwe none akajya yishungiriza ngo bamuhesho zirenze zo yivyasabaka ansaba nimero ndayimwima wampa nimero ya WhatsApp ndayimwima arongera ngo shanga wampa nimero yawe ndavasuye umuntu gusaba nimero yageze naho gusaba nimero wo bitaro renze ngo nshakusha uti bwacu ngo bukomera bukaba bunini cyane cyane ndabase iki kintu kiri kunza ubuje uti kirabane ngiye uti muri America kiri ubwo bwaro bwa mbere ari mu kwaka nimero ayashize nk'ameze nk'atatu cyangwa ni n'imyo yarongera yandika nk'akubanye umwe wanyumye nimero yawe koko chat nabonye cyangwa se fact ni mugende cyo kuri screen bari uri kugenda babona ni wamusubizaga urabona ayo se n'ama reply lega kuri story yanyu kuko nkuna kuposinga cyane kuri story none se naraza arankabira nk'abase uyu ni wawe ndiye kurera se musaza nkikomereza eh umufata bwo n'abana mupinze bona ari rega umuntu ari abantu bari n'ubajya kina n'inkweto zibakwira niwe wambara wambara kangahe nambara 43 niba nge nambara 41 cya 40 sinashyira 43 ngo bashyiramo kiba kibakira n'inkweto zibakwira sibyo bajye bakira n'inkweto zibakwira uko nyine ngo yabaga yishunyire vyipashe muremure kandi wangi se bishoboka urakoze ubu muteye indabo niko twabyita ngiye nari kujya mufasha nk'abandi bantu bose bisanzwe wafashaga ariko yatanya kwishungereza ngo nshaka show sinzi bikoze bite hey mu rutuntu uvuga oh my god ngo mbabere mvugire gutyo ngo yarageze amenyera ngo nimbare ngo mvuge gutyo ngo mbisubiremo mbimwoherereze we ese Eric nabwo ubwo byaba biri mu byatumye wenda n'umugabo wababara kuko abapartner barafuhirana
Ndiye mugabo ngiye yitabye Imana ibyo ya unose kwatanye kuvuga 2019 twavuganye 2019 ariko mugabo ngiye yarapfuye ibintu na 12 yo sorry hari nibwo yapfuye oh condolence condolence kabisa nubwo impeta yikuyemo ntinayikuyemo nyine madame Eric rero cyaka mukunze mushye kambara impeta madame Eric rero yego nubwo abanyamakuru baje wanje n'umuti w'amenyo madame Erike rero ikintu cyatumye tugusura mu rugo ni tweet nuko natangiye ho mbivuga tweet wanditse y'ukuntu yagusabye urukundo amafaranga ubuntu witwa Lorenzo uba ukorera ikinyamakuru RBA wakomeje ku bintu byigeze kumubaho byo gusaba inzoga n'ibiki byaranabaye koko se byarabaye na kantu kigeze gucamo gakeya kagenda ariko ntago katinze kayise kabeye ukakagenda hanyuma nawe yaje kuza gusaba inzoga neza ko numvise ngo baramuhagaritse ako kantu kuvuga kare gato kuki bamuhagaritse akabakanyura akamusubiza yego cyane ikinyamakuru cy'igihugu akantu gato kawari kanini eh okay yego murakoze no no wazanye ariko ubu ngubu ndaza kuvindaza guhamagara Cleo Face barore mvuge ikintu na Sandrine Shesha mbabaze tu umuntu wandagaza abantu kandi ako bakorera nabi hano bibaho muhanisha babo bakoze ubwo nange bongera bamuhagarike rero kwikomereze ushaka bamuhagarike kaze none se ubwo umuntu uza kano ndagira akanyandagaza mu bantu akanyafu ko wakemeye bamukubita akanyafu kunda cyakibona akanyafu akanyafu ko wakemeye kandi ukaba akamukubise akazi urajya ngo bigende bite akazi urajya ngo bigende bite bakamurekera ariko bamenye ko bafite indiscipline ku bikwiye yego tujya kubyumusabira nyuma hanyuma madame Rike urandikanye na n'utwa Lorenzo murakomeje murandikirana wowe ntabwo wigeze umugira mu feelings ise kuryo ni izina ry'Imana yo mwijuru niba nkubeshya Imana ica amaguru n'amaboko mbura umugisha mu kino gihugu nakubwiye ngo uriya muntu nta kintu twakorana niyo yaba ari usigaye wenyine se kuki utangiye kunjyana kure koko mpanze rero birashuri sitashimishe ngiye sinzi ikintu kuri kiza n'ukuri ku Imana ubukano kayo ntunsembure yewe bamwita Lorenzo nari nyi kubaza nubwo na feelings wamugiriye ariko byanga bikunda we avuga ko afite itoto ntituritinde itoto rye nakubwiye ngo bajye bakeneye inkweto zigize ute bambara bikajyamo ikoze agire ka za categories zibe zo ku ruhande natwe tugize categories zaje nuko nange hari utanyimira nange hari nawe sinamwimira urakoze gusa ruko aruta kwemera ujyuwe n'abahungu bakakwanga gusa sindamubona mungu kwanga hanyuma rero twagiye muri chat ziwe turi kumanuka gake gake tugenda tumanuka twagira ngo ugiye nduha fact ikintu kitwa fact urakoze kitwa fact kabisa njya ngo umuhungu wangeze kuko kamera ho gatoya unajye kuri kitwa home page yiwe werekane ko ina account yiwe mura following ngana se following ngana ngese ngiye following abantu 97 banza na 7 Lorenzo na urimo ariko se ngumbya ko umuntu last chat 2022 sinigeze namufollowinga ho na gato ese wenda kuri bif yabi hari ndi gukeka ko byaba byarateye nuko njye we bivyeka ko banza kwa namukiye ariyo nuzo afite ariyo aribwo bugoma kugira ngo kugira kucya mupfa rero kugira ngo nza kugira kukintu mupfa birasaba ko wabanje kuma chat tukaza kumenya ko kuko haba ari cyo mupfa kuko nitugera ku bintu byuno mutu byabaye reka nkubwire umuhungu abwira umuhungu mugenzi we ngo nkunda kajwi kawe urasa n'ubivuga ngereka ndumusangira ngenda kandi ndubyemera reba hano nsomera hano kajwi ni sawa cyane I like it umuhungu abwira mugenzi we ngo kajwi kawe oya bisuna uri kumureba n'icyo ningereka izina ry'abantu buri komera kuri mikoro bashaka kujya kunaga Lorenzo Christian Musanga turaza gukanda no kwikibaza n'indu kandi aho biradusubiza hasi yego mureke twimanukire yero message yakubwira tumanuke gace muri chat tugende tumanuka gake kugira ngo eh kugenda gake ikintu mbona cyo ku ma story minshi yo posting agiye ari pairing aho uragenda uzutse ibintu tuntu yagiye havugaho gake gake kugira ngo tugire kwikorera yanditse guki Lorenzo yakwandikiye guki ngo oh wow ngo thank you so much my dearest I like you dearest bamwita Lorenzo yerega nge ari kubibona uza kunzomingira hano cyo kugira ngo chat z'abandi kandi tugeze mu kwa 12 hano abantu banani bazemo bira 19 mu kwa 12 ku itariki 10 niba natari mistaken harya mu Rwanda abanza
kwezi niko kwanza cyangwa abantu kwa 12 tariki ni mu kwa abanze tariki 12 byuzu kwezi kwa 12 na 19 aha hari sanga he aranga again thank you Eric kwechi amafaranga n'imwoherere ubuse umuhereza amafaranga se hoya urumva hari aho yaramzangirije rika kuri Twitter eh kuri Twitter wari wamwe ya noneho kuko hari abantu na blessings aransara haransaraho noneho hano niho niho yashimiraga ngo wow thank you so much my dearest Eric ngai like you ngagain arongera subiramo reba again thank you Eric ndite cyane mwe ibyo bintu bivuza ubabaye nyine ni kwakundi nibyo nkubwira ati abantu bagire neza nibo bagire rote baguhinduka mushukisha shakwa mushujije amafaranga akabona none wa blessings akaza kuri cyama faranga ukabyita kugukunda ubumba muzi nicyo nakubwira gishake ngo namu mushukisha nese rano ruhinja rano ruhinja se rano ruhinja bashisha amafaranga rurenza shaka kwakiri muto guze kumaze imyaka ye aze kugusubiza yego urakoze ariko akantu ko amafaranga uko tari wakavuze niyo yahise nsaba Hi, can I have your WhatsApp number? Number, please. Tujye tuvugana rongera. Tujye tuvugana gusa. Tube n'inchuti cyane. Yego yego. Bamwita Lorenzo. Tube n'inchuti cyane. Cyane cyane yumvute. Nanguri ko byumva rato. Yo cyane yumvute. No. What do you mean, bro? Says? Nyine ni mobile money na byakora mobile money account yiyo. Yakwakaga nimero gute se kandi ufitiye? Nese yoweje umuntu uri muri America. Yoweje umuntu what do you mean uri muri America? Abona nimero yawe kandi uri gukoresha account yo muri America. Oya nibishoboka. No, of course. Niyo mpamvu yasabaga WhatsApp ndayimwe. Ntose nimero yaje nzura yigira. Ngiki nese uyuje koreza umuntu uri nimero y'ibikunguriza yakoresha nyine ubu ngwa yigira nyine cyunyu koresha seje nayo gira heko aha uko cyese yisanzura ibyo niko abwira abantu bisanzura yese kuko mu blessings zuko tubyere babasaba ngo can I have your WhatsApp number please tujye tuvugana tujye tuvugana gusa tube n'inshuti cyane Ono numvise katanje kwisumbuka no kwisumbukuruza cyane. Mwese muri abashaka mu bicuti cyane gute. We ubyumva ute? Abasese muzugaraza kubwira muri kamera. Hanyuma Eric tukiraho mu mafaranga aho yagusabaga amafaranga. Tuye turetse kujya mu bicuti no gubune ibyo bintu byo kuvanga uki no gushaka gukunda nibiki. Ugereranyije mu mafaranga wamuhaye. Wamusendeye nk'icuro zingahe. Sentiro nzirenze byiri. Inshuro zirenze? Zirenze byiri. Angahe angahe. Bwa mbere umwezi wamwoheje angahe. Sinibuka gusa haraho 50 andi sinibuka. Ayo nanjye banyafitiye ikintu cyitwa kopi cyangwa mesaje ya momo. Ni ya momo cyane ya World Limit. Ndaza kuyisoma. I don't know. Eh. Ariko si ibintu bya urumva bari hawe n'abantu benshi ufasha abantu batandukanye. Ntango ibintu byose ubyibuka. Yakoze ibintu by'ibyo ngo ni bya 2019. 9. Nikubona na 2020 gutyo. Kandi twanjye kuvugana 2022 imyaka ibiri irashize. Birazo. Kandi mba navuye n'abantu bavuganye n'abantu benshi. Kandi byose nandwe nayo kubyibuke iyo atansembura. Hanyuma twigendera rata. Umwana wawe na Lorenzo uragiye arakageza kuri Instagram akajya buri gihe apa asubiza ariko nayo nubwo amusubizaga gakye ariko waramusubizaga. Umwana wanyu waje gukomeza ute ku buryo bigera naho muntu tibingana bityo cyangwa ubushuti bavuga wowe kari nko gusubiza abafana yewe ubushuti bavuga buri mano n'inzi yari umufana wawe ari ko umufana kandi abyivugira hana kwese akasa 10 akose umufana wese mu mafaranga hoya uyu muhungu yari yambujije amahoro kuri Twitter ga ababizi hari abarabizi muzabaze baba bandira bano Brenna banchu Tuluzi ni bande bose bari hara kuri noza barabizi ese buryana mbere wajya guhikora ubwo ukabwigira abantu ngo kuvuga turi umuntu arambangamira buri gihe na mbere wajya kubivugaho ukamubwira ati n'umuntu ukabangamira buri gihe ubwira n'abandi bagenzi bawe njye naramwihora ntabwo yigeze no kambere cyane ariko hari ahantu 2020 yashatse ko ndagira ndaje ndamusomera naramusomeye ariko musomera muri DM eh wanamusomeye muri DM amwe mupfi iki yatangiye kuvuga ngo Eric ngo urafunzwe ngo amafoto ngo n'abantu bazabire kucicikana kandi umuhungu babivuganyeho bari kubihana ari umugeyi wo muri Sweden Naje namwe ati se umugabo wawe ne wabiguhaye ngo binzanire afite abandi bagese bavugana uzi
barimo hano muri chat turabibona muri chat dukomeze twimanukira mujye namuvugana gakye gakye mumanuka gakye ya chat twigendera kugira ngo ugende ukomentinga ku gacha yagiye avuga tugeza aho ngaho avuga ngo wavamo umushyushya rugamba mwiza ngo va kuri ba Philippe tango batagirijwe ehe aravuze oya sama wavamo umushyushya nge naje ndarekinga wavamo umushyushya rugamba mwiza va kuri ba Philippe tango batagirijwe nyohereza ka VN uvuga ngo my weather in the house aywe aywe ariko rorenza ma ariko rorenza oya reba hano ni ako reba uri kwabona neza uri kwabona neza iyo chat uri kuyeba neza wahabonye hazuminga neza cyane aha ndaje mukorerana na ayi mama ibaze cyangwa ibaze mu dukora ibaze mu avuze boss wa ari kororenzo mana we nanubwo narimbize umva bro ngo nyohereza mu cafe ni uvuga ngo my way is in the house ngo wava umushyushya rugamba mwiza ngo va kuri ba Philippe tabatagirijwe ngo nyohereza ngo cafe ni uvuga ngo my way is in the house ari kororenzo nawe aratinyuka haje bora Philippe tatanyitangaza makuru nk'aryari utige ugeranye ndabwo iki giye runze aragigaga nako yataragiga fitango yaritangiye 98 nawe ikabye dore hano nyoriza namafoto ye babanzureke yakubwiye ko warenga Philippe bigenze bite yakubwiye ko warenga Philippe bigenze bite ireke byo ndikugwaho nange none ha ibintu bya 2019 se ndabize ngiye ngo wabyibukaga nago nabyibuka mbi 18 mo hano nange nka yange ngira ngo yumvishijwe cyane je ndusomera je ndusomera ibyange yumvishije madame Eric Nije yumvishijwe ryanjye arangije arandika ngo wavamo umushyushya rugamba mwiza. Urumva yarakunzwe akundijwe ryanjye. N'umufanerege nicarashe nyirize ukuntu umufana. Akundijwe ryawe. Urumva rugamba mwiza. Va kuri Philippe taba ngo ba Philippe batagirijwe. No nashaka ansaba na VN ivuga kuri umva sina nirigeze mwoheza VN. Kugirwa ryawe. Ngashaka ijwi ryanjye. Gahombye nawe. Umuhungu ufite ijwi ryo ndi muhungu mugenze. Akase ari umuhungu ari? Eh? Uri umuhungu. Urakoze. Eh? Urakoze. Urakoze. Cyaza cya urivuguruze. Je ndavuze kuri umukobwa none urahinduye. Kandi Eric. Hanyuma natwe twikomereze. Aba basanye ibyo bya Philippe. Akikubwira wowe musubije icyo gihe. Bro nge naje ndara liking singa nakize udutima gusa. Eh warabikunze ibyo n'icyo kurusha Philippe. Kizaho gutya gutya. Ariko se none ko bamusubize iki. Nabona se ko nakize udutima rwo kurikinga gusa. Yego twose. Manuka gakye gakye. Ini message tugezeho. Ngo my ways in the house, my name in the house, kumwe nyina uba wahi. Sinzi ibyo hano yavugaga. Wow, I can't wait. My ways in the house. Akomeza yandika ibya my ways. Mhm. Ugiye ndusomera utuntu tw'ingenzi cyane kugira ngo. Dore hano yaze ngo you are becoming iconic despite some polemics. Sinzi icyo yashatse kuvuga. Mba yashatse kuvuga ngo maze kuba iconic nyine nk'icyamamare, muve kuba polemics ngira ngo ni nk'aba ni nko kuba aba contrasex. Ubu ni ba Philippe. I don't know. Yego. Ndamubona. Ndarenza nakureba nko kwibwira. Mhm. None hano abakoreje ifoto ye. Wari umusabye se? Uko uyu mutipe gakira nangwe yajyaga posting. None navuze se mba mvugana n'amarobo niki none arije yabaga ari kuri live zanjye. Yabaga ari kuri live zanjye. Niho namushimite nabakose. Wowe uvuga ngo umunyamakuru utashye postinga n'ibikorwa ukora uri umunyamakuru wahe. Nibwo yese bango ngo ariko nawe nkunda gupostinga cyane but I have some few pictures here. Nibwo yanyereje ifoto yiwe. Yikashyiremo gasa nk'ugashyiremo gato turebe gato. Ifoto yiwe. Yikashyiremo aha wakabona Radisson Blue Convention Center ishari no munyacyaro cyane do sidi ne yagiye musinga ibi birahura se tariki bigiye kugeza kuri 7 December 2019 ngo ashize iminsi byumwe 1527 African Science da aha ukanda gutava bigendere urakomeza gakye ngo I said you want a dia umuro kunanye taga dia dia what this is ni dia nde Derek. Oh, yeah, Derek nyine n'ubwo. Ngo this is be the no yeje ikora ngo muri Musanze. Mhm. Ahita gwa kano kanu kanu. Kandi yindi ndi foto yindi. Ari muri studio. Urakoze. Mungu ari kubona. Oya uvane mu mutwe wanje wihorere nta kintu maramo hano. Urakoze. Nga. Yeah, oya. Akahe kana ari muri studio. Yego, utakarenga. Hano babanzira bibona nga shade you one dear. This is me. Urakoze. Ari kororenze nawe mwarafananaga cyane. Twarafananaga se ngiye ko na. Yego. Singuyu ngo thank you mera be allow me to go shop and knowledge will come back together hashize ngibyo hashize igihe urakoze
Aha. Hari zigiye kingana burenga hayo ngo na mafuta yafashwe muri October ku itariki 2019. Bamwita bwana Lorenzo nubwazanye mu Philippe ariko tukaba tumuvugaho nta kibazo ari muri studio hano. Ndabona yari muri RC Musanze hano kabisa. Umva ari hameze. 2019. Arabia nayo. Anyway, at least muri kwibona abantu bareka bataza bavuga ngo bari ko cyangwa ari ibintu agize. Dukomeze tumuntu gakake. Urakoze. Tugeze ku kibazo ndi nyanyereje naze yano na telefone na gastric. Eh nibwo nase musubiza ngo IC urabona ngiye ko natamaga umwanya wanje. Hanyuma nase kunyereka uwo ari we nanetse hano si ngawe ngende uyu wa Clint wa bro IC. Uri kubona mu ngwanje? Bagana J uri kubona IC. Okay. Tumuntu gakake gakake. Ngo hayi wa urabona igihe cyose cyari gishize hejo twahavuye. Yego. Hai wanyimye namba yawe ese ubu wanyihere nkajya nirebera na stati zawe ariko twa tukiri muri kwa kwezi kumwe haza mu cyama tariki gusa oya tane twagize dure turi mu kwa 12 bro byandi byari bya mu kwa 7 imana tugira turi 15 zo kwa 12 handi sisari mu kwa 7 yego ndabyibuka saa 5:58 eza mu gitondo urakoze ati hai No na abona sheri wange ngai ku munsi ninde ngo mwahozwaga niki narishyize umugabo wange se uwo mugabo wawe mse mubona nako namonye yari umugabo wawe ngai ku munsi ninde ngo mwahozwaga niki cyambazaga uyu munsi ninde twahozwaga niki ashinzwe iki mu buzima bwanjye mu Caritas yarafuhiraga umugabo wawe none se singa ibi nawe ubona replied to Eric Semunga story uyu munsi ninde mwahozwaga niki namuriye sinida mwihorera arongera warubabaye cyo gihe wese babara Oya unyine wumvise Oya nyine wumvise umeze utakikubaza ku mugabo wawe kandi akubaje ibintu biterekiranye nyine namuburiye agaciro urana se namusubije ko namuriye se nyine wumvise umeze uti nicyo nabaye yaronge ahubwo se do you love the one yari iki cyawe urakoze ehe tubamusubize urakoze uramanuka ubwo ariko aracyandika n'uno musubize tugeze ku tsinda noneho Aha, zashoza. Afuka video akadukina. The English is fucking fantastic. Ah, ariko akajambo fantastic urakazi nakajambo ke? Ntango mbizi njye nabotera no muno ehe. Ngo suraba ngo ndi kubyina ya bikunza ngo ngenyeje mbere ngi fantastic. Yari yakunze imbyino yawe. Eh, ndereba ndi kubyina no sune na muri kumara kuri story se. Hari cyo gihe cyo story. Nuvuga ngo horaga buri playing akoma story ndo nani na hano. Ngo ariko you are physically fit bitch. Ho ntibiri no yanditse we urakoze nyerekanire ngira kana mwibariza nanye se ko mbigwe gutya singire muri patios nyerekanire hanyuma madame Eric akimara kukubwira cyangwa umvise umeze uti akimara kukubwira ati ibyo se nari mbikuba mbyitaye iki ngerega namubazaga nk'umuntu wa nyakatsi nyine urawo ni sina ryima uransekeje Dore se ngaho reba ngo ni fisikari ni gute ubona ko ubona ari fisikari fit akona mwita ngo ni bije kandi ari ndagenda Ngiye bana n'arumwe Okay twimanukire twimanukire kwigendere aho ngaho atiki ngo Eric international visitors in the house sinzi byo yavugaga Akari kana so manje mu ngo wacu but how are you so far tugeze 2020 twinjiye mu rwanda pretty 2020 aho tuni mu tena nta great bam ya kuko ndutima kohereza gase Yeah. Twari dutima twimanuye no, yagiye heza ibintu byinshi by'umwanda twigendere umwanda kandi none akansaba ngo ariko waduhaye live wangu siko nakundaga live wowe nese singi ariko waduhaye live wangu ne ari planga kuri kuri my story ya buri planga kuri my story cyane ese muri ibyo byose nabwo ugeza kugira ikintu gukundira cyane ntango mbizi ntabwo ugeza nabisubiza ejo okay no problem wese umwemera arivuga mu gato cy'abafana bakunda niki urakoze sinzi binano yavuze ndabona hari gaplinga twumbe gaplinga ko kantu twumbe kiracyari kuzenguruka sinzi kereke internet kagize nibaze baze kunyihanganira kujya muri frame kubera ko hano no kubera kagize I think internet ziri inyuma tamwe bikomeye turaza kugenda tugira utuntu turaje kugenda tutumvikanisha kubera ko tujya ngo twihute No, hano yaranzise ibintu yanditse hano byose. Ibyo byinshi rero. Ngo we like you guys, keep entertaining us. Ngo but I'm not a guy. Imbara yashatse kuvuga ngo baronsomere hano. Atabaye ngo nagari umuge. Imbara yashatse kuvuga ngo ama gentlemen, we just follow your diary updates. Cox, you are celebrities.
and you have much to share with us. Keep that good work. Good day, Eric. I sabi hakana. Ugo tukimagine ko avaka atari umugeye. Nje kuko ndabizi se banza ariko yashatse kwa. Reka tubyimagine. Kandi ndabona ari umugore mu bandi bagore. Noneho abona ndi kwivyinira mu isi yo ngo twerek twerek. Yakundaga ukuntu twekinga. Urakoze. Cyangwa ukuntu uzunguza ikibuno. Urakoze. Sinzi ibyo yakundaga kuko sindabizi. Se twekinga isi ibyo ra? Bambizi neza twekinga. Twerek no gushakinga as. Inyine go twekinga kuzunguza ikibuno. Yego. Yashyizeho fire noza birukanwa so I don't know why. Twihute gake gake kugira ngo tugire utuntu twihute tujye no mu kandi kazi. Cyane tuzive se hano hana nibyo biri kuvuga hari. Prengira gake ya kugira ngo bumve n'ijwi ryiye batavanga. Eh kugira ngo abantu babakumbe n'ijwi giye kubaheruka kuri Radio Rwanda. Good morning sunshine. Breakfast time. Je trouve good morning sunshine. Breakfast time. Usimba atari umugore ngiye ndumva ari umugore. Wowe urumva iki? Yego, ari ara kandi kamwe. Yo bro, it's my birthday. I'm drinking mitsingi watsinge, mitsingire watsinge. Mitsingi watsinge. Naho ariko byumva se? Bureka ngo usubire umuntu akavugira mu bwanarike, nako madame. Yo bro, it's my birthday. I'm drinking mitsingi watsinge. Mitsingi watsinge. Yego, yagusaba yarari kuvuga ko ari kunywa mitsingi. Ni wowe wayimuguriye? Aha, ni izi chati zo ni ndende, ni na nyinshi cyane. Hari ibindi by'ingenzi umva. Hari abana musubiye aha ngaho by'umugore. Come on, ngengira umugabo kandi ndu umugabo ngiye se ndu umugore kandi ndu umusore. Ewa rumubajije ibintu byanye n'ibice. Nambwiye we n'umugabo we, wowe n'umugabo wawe ndabona abaguha amakuru. Sese zinzwe yaravuze by'ubugoryi ndamusubiza. Wowe n'umugabo wawe. Aho mururu ni ngiye. Yego. Nambwiye wowe n'umugabo wawe ndabona abaguha amakuru. Okay sasa umubwire ko Semunga ameze neza at his place eating well and kicking too. Oh no, come on. Nge ngira umugabo kandi ndu umugabo. Ngiyewe se ndu umugore kandi ndu umusore. Ahita aseka. No, of course that sounds better. You are good. None se urahanukira iki? Aho impamvu narimubwiye gutyo hari umuhungu w'umutransgender bavuganaga cyane muri Sweden. Hari umuhungu? Uhinduje igitsina. Uhindugije nawe uhinduje igitsina yiteye imisembro ariko aracyafite igitsina cy'abahungu. So n'umutransgender. Ubwo yari niwe wakegaga akakundana na Lorenzo. Kandi ibyo yaranyohereje ari chat y'uno muntu bari kuvuga no muri Sweden. Bavuganaga ibiki? Nawe. Tubwire ko iki bavuganaga ibiki? None hawe nyine nigeze kubwira karenge ariko ngo bamfunze ngo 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 turi kubyinira ku rutare ngo tumeze neza. Bari bishimye. Abandi bagiye bari bishimye bavanga reka amafoto. We no mu gihe nyine byose bari kumwe no nibwo nahise musamira nyine ndamubwira ati uri kumbaza iki kandi ubigira ute. Nibwo yasaba bati atanya kumwikura ngo nanga baba ngo nago tuziranye nuko mbona nyandikira ngo gusa ahita yakana ngo nagari umugeye akivugira ngo nabona ari umugore. Anyway, ni long story man. Yego. Hanyuma twigerere finali kuri Stade Amahoro aho hantu hari kure cyane ariko turagenda tubashyiramo chat nkeya gutya turashyiramo n'akazi iki gake tugira dukiramo n'akazi iki ariko mu nyemere impringa kakawudiye konyine wenda nta wamenya nda kujya impringa n'akazi ushaka usanga arimo ibindi bintu. Eric, come on. Eric, uranyi cyane ubwo pima ngo botana wowo botana wowo ariko siko turi naduhimbura twandika. Ese urumva ukuntu umuhungu aseka. Morning sunshine, breakfast time. Breakfast time. Ntabwo ubaho. Ngenda umva ari umugore. Hanyuma kugira ngo tubalansinge reka twumve n'ibyo Eric Semungu yavuze. Cyangwa se ko munase Semungu ze yazigiye azigira. Nazigiye se se mana yange singura ngo uri kuyibona ngiyo audio zo kuri network. Twumve ngiyo mu gihe tutegereje. Okay well. Semungu dictionary wa dictionary le wa dictionary nino. Se no munga seka. Eh nabwiye byoroshye. Wa dictionary wa dictionary wa dictionary eh wewe wapfuye ari uhuze kabisa iyo ni tara iyo ni impano kibyaza umusaruro kudondoberanya amagambo eh wani ni atari ni impano ni tara
ariko urumva ko yagushimaga impano yawe bwana Eric rekana umva kanwa musubijeho nyuma gakeya oya bazaga ibyo kurya bimenya gute ki hari momento kozamo kareba yabazaga iby'ibiryo ngo babimenya gute ko byahiye bya kana ramaze kugira ati inyama Madame Erika zimaze kugira munini cyane bibaza umuntu wande bagukunda ngo ngo ko nabyibushye cyane nanutse yego tunikomereze twigereye kuri Stade Amahoro twinjiye Stade Amahoro ni naho ikibazo cyavuye gitumye ukora ikitwa tweets cyangwa se utweeting kubera iki Erika watweetinze kuri Lorenzo kuri cyo wavuze kuri Lorenzo byagenze bite yana nabona namwibuka gura mu tipe nuko nabonye arimo kunondagira cyane arimo kunuka ngo stade nta muntu zayisubiramo fata ka mikoronezi mu stade nta muntu zayisubiramo ngo sinzi ngo bazanye kizira ngo sinzi ngo ngo nabango ngo nabana bazajyamo nkibaza ira ni creche ni kindergarten ni mu rusengero space ni nk'inzu twayita inzu mbera byome cyangwa a place for entertainment kuko haberamo imipira haberamo imiziki ibintu bitandukanye nese kandi cyari cyaba kijyanye hariya yari umupira no kuryo show nese ikindi kintu nawe nigeze niyambura muri public sinigeze niyambura ubusa namunasagariye namunakomerekeje namunakozeho nese icyo hari ikintu wabonye kidasanzwe oya bakuyemo umupira kandi bakina nese ikintu yansakagaho ni igiki nawe babayikuyemo imipira imipira nayo nambaye isengeri n'icyo ishati nakuye ariko ibindi byose nayo imeze neza none se gihe cyo ndi kwibaza icyo nakoze ni iki hari abantu se bagenewe kujya muri stade abandi ntibakaba batabyemerewe wenda ngo yavuze ko abana batagomba kujya muri stade kubera ibyabereyemo abana batagomba kujyamo kubera ibyabereyemo nese ashinzwe iki Lorenzo umunyamakuru nese umunyamakuru ahurira he n'abagomba kujya muri stade n'abatagomba kujyamo atanga amakuru yawe agomba kujyamo buriya babona bayamuhaye kuri stade yego nari impari kuri amunzi nari impari cyane uremera ko hari abayobozi b'ingeri zitandukanye bari bahari none byo twakoraga aho twabyinaga n'iki nuvuga ko nawe umuyobozi wabirebaga hari hano bakiye nyine hari hagenewe kuza kurirwa sho urakoze rero buriya ari kwakunda umuntu abashaka gutondagira undi bitewe wenda nanoza wenda na kabif nge sinango sindamenye yo bifa hiva ariko buriya yego abanwabibonye n'ibindi bazagenda babibona nuko buranatazahanda ni wenda twigeze kuganirira yamazi ngo urebe ko ariko hari utuntu ugiyuzimo kuko hari utu voice note mbonye hari utu voice mbonye gakeya reka no playing gatoya numve babona wenda arimo kandi gafakti tutarumva what's up now eh kawo Eric meze neza komera mwaka naya akano kayaya giko ndatuka konda kuri story zawe naje tsike ngavuga tsike nire tuva nakavuze ndi kumwe nabandi bana yaya menyari keza akano kabisa nyangavuga akoko amaze kuvema kukanyanduza nyangavuga cyane rova cyangwa se ngo ndakubroka na blocation na bolo Eric hano hano ikintu nishimiye wahise uramusubiza reka nga playing wumve na ka audio wamuhaye kamasegonda 40 afunze mutunyense kakana nangiye kurya baho Christian wagire akunjagararaho koko ndagusabye mbabarira yaya what's up ako mara wagiye mbabarira wa muhungu reka niryamirire piste ya ni satanu yaya se ubundi se umuntu udafite dictionnaire yanjye kuko yambwira ngo akunda se mungu tudafite dictionnaire yanjye ugomba kuba ufite ka dictionnaire kanjye nyine aha anyway good morning mfurutsinzitse nshagaraza ni Lorenzo ari ubyutse akujagaraza yego urakoze ko Lorenzo yakujagaraje yaya oho yaya sawa sawa ryama Eric ryama kisa uko wana koze wana koze cyane none aha akano arakora byuka gutya aroba arakora yo nyita utaro gara oma sikatangira good morning sunshine breakfast time mfukona sekawe yamiro ari kwina bajamanya gati oh my goodness come on ngo bari kwina bacama we bari kwanyumva we
Hanyuma nanga ari umufana nganyumvira. Madame Eric nubwo ari umufana hari akantu umvise mu komeza muvugamo kitwa dictionary. Hano yaravuze ngo ewana that dictionary beats me up. Ndivuga gute? Yari yihe? Ufite dictionary yanjye. Ya magambo yanjye. Eh, amuvugamo ngo wowe na wewe. Urakoze. Za urakoze. Ndumva ibintu bigiye bisanzwe. Ariko reka nsoreza umuganiriza kujya numve ikibazo cyavuye kujya ngo wowe na Lorenzo. Ngerega nta kibazo mfitanye nawe no se nge. Eh, niwe ugifitanye nawe. Cause like literally. Dore hano none ari kumusaba gute. Eh, bigenze bite? Umuhungu wanje nkamerera hano tugira utuntu twikorera. Ngira akantu n'izumenyira. Ndeko ni hanyitara ngo ese boss lady. Eh, yo kwitaga boss lady. Hano warumaze kumuhereza ariko amafaranga. Hano no kuvuga ngo witwa Eric Semuhungu amasanye nayo nagara ashaje ukuntu. Eric Semuhungu yohereje 50 kuri nimero yego. Ariko ari kugira amafaranga. Hano yari afite amafaranga 52,000 umuhereza 50,000. Yafite amafaranga ibiceri 1,250,000. Bango barakenyerega abantu. Sinabwo abantu bavugisha ibiki bavuga nabi kwa bakenye. Ahantu haje mu mafaranga ho ni ibindi. Hanyuma yetsa kubwira ati Eric ese boss lady nge wanguriye agacupa ko Imana izaguha umugisha. Nge singoye ni mutsingi. Anayandika ukundi kuntu. Umutsinya hari mu 2021 mu kwezi kwa gatanu tariki enye. Urakoze. Sibyo? Mu kwezi kwa gatanu tariki hashize imyaka myinshi Lorenzo. Sibyo mubwira se ngo bigira ngo mamje. Murabasheri. Hano naragusize ngo turabasheri. Eh, nako murabasheri. Wara uwe nagwa mukundaga ariko yawe asangara gukundaga sinzi. Maybe. Niko yibonaga? Nise na so na wabwe byibona. Ati hi chef Eric. You make cooking look very easy. Utuma kubika bigaragara nk'ibintu byoroshye. Ngai basa umuntu wabako urakoze. Hanyuma muherukanira ushatse twatumwe twikora ko kugira ngo ataza kugira se twashakaga. Reka dukore bitara igiso. Reka ugukorere kugira ngo si hano. Ongereka ukankorere. Yego. Twanikomereza kugira ngo itunyinjize muri stade Amahoro I Remera. Yego ku mukino wa Gasogi ndetse na Lyon Sport mugize gutya wowe witwa DJ Brian DJ Caspi ndetse na Kenisi wari nyiri igikorwa cyangwa se nyiri equipe kabisa muza kuba mugira gutya mugira utuntu mwemeza muti duhurire muri show murahaza ku munsi wa gatandatu ku munsi wa gatandatu mukino barakuhagera Uwitwa Boss Lorenzo sinigeze mubona. Ugeze mubona wowe? Kandi wowe dufite umutima mubi basha wagira ngo bari kurwanya Kenis. Ndumva nta waruhari, ndumva Boss Lorenzo nta waruhari. Ariko gwabonye ama video kuko abantu twara ya postinze. Ni Lorenzo ukora kuri abiye bitwa Christian. Uwo ngo wa mutretaka. Harano wabonye mwandikira ngaira. Ese nago wabonye agashaka kugutereta? Twabonye wabikwandikira. We arabinyandikira ku ngese nari mbiriwe. Eh kamikoro hafi akamiko. Urisherana wowe. Ni ukuri no ya no kwipasa muri mena cyakorota yararota. Yenyu hanyuma ubona mwapfuye iki wowe na Lorenzo mwapfuye iki? Ni zina ry'Imana mwishuri nimba ngo bishyimana imane simbizi. Ngira ngo ni uko wenda hari nageze ngo ngamuca amazi simumvugisha. None ko wabirakariyemo bigira naho twitinga ugaragaza ko wamwinyura urukundo. Nyine urumva? Bakomeje baba Lorenzo nango namwibukaga. Izina ry'Imana ngo namwibukaga. Ngo mwibukaga Lorenzo. Ngo mwibukaga Lorenzo. Niba nkubeshya n'ukuri Imana nango nari nzo wariwe. Yego. Ariko akomeje kuvuga gutyo ndeba username yongeye kwishyira muri Instagram. Nsanga umuntu twaravuganye guhera za 2019. Nibwo navuze ati uyu muntu twavuganye ibiki. Ndazamuka ngo kuri ibyo byose bitabyibuka. Nibwo nahise nva ati hoya. Hari yo hishira ibwana bikakumaraho iki. Sinzi ukuntu babivuga. Naba tereka mushyire hanze nawe bamenye uwo ari we. No ariko agaragaye umushinja ubuge cyangwa ubutinganyi nese kitumva hara ni igiki eh sinakumva rero ibirya abagore nanu ngumva urebora ibyo uko yanetaga arango uri kuyibona hariya nese bira ni by'aba straight nkunda akajwi kawe mbaba rusubiremo gutya mbaba ruvuge gutya mbaba rugira uti kandi kuvyina nambaye na umvuga ariko nsanga ngo hari ukuntu kiraza kuduha show cyangwa utanga show
nje ntabwo urajya live usangahe ngo ntabitara gushaka ukunda live zawe arabonye wari wambaye akantu k'umweru kunuka yari isiyume yari isiyume nari nambaye yonyine asaba show no kuri Twitter ga yasabaga ndese bundi twavuye kuri Twitter niho yamenye mucya kuri Instagram tuzaza kuri Instagram niyo bavuna kubwiye ngi byari kunyorohera nuko kumvugana n'abantu benshi wabibonye ama message ari Twitter birambabaje kuruta cyifite no ariko ari ti nyinshi kuruta hano wamwita Lorenzo zemo na Filipita cyakintu ntakunze cyane kwera ko yagiye mentioning ngo kuko ngo abaye umuseka hari Filipita n'umunyamakuru wenda akaba n'umu DJ nayo bahantu bahurire ni twatumye twabanyijwe gute mu ngurira cyangwa nakintu njye nayo cyangwa nawe bigeze kujya mu itangazamakuru ntitwabimenye inde wowe nakugezeho njya mu itangazamakuru none se Lorenzo aguhuza he na Filipita ndabizi singa kazwi kawe ni ke ako se rero umva ukuntu yabana kazwi kawe ni keza ngo njye buranumiwe ibyo wabonyana nange nibyo nabonye urakoze Uyi ukurikije ukuntu umvaga Lorenzo kuganiriza bigeze naho yatanze ukomenti mu gitondo n'icyo uno munsi ari cyane cyane n'icyo uno munsi sibyo navuga nabi yavuga ko tuzango mbizereka avuga birega naje kwana Kenneth yafata gutya ashyira ku ipanu abantu buruga rw'imikino bo hariya ku nyugute 3 mu buru ari ukuntu bakize ku ipanu gakye gakye agenda bakaranga ashyiramo utuntu tw'utumayonezi niba ari utumayonezi mbo dutomati arabakaranga koko hanyuma kugira ngo bigere aha ngaha ukurikije ukuntu umvaga Lorenzo umvaga muri byo kurashaka ngenda mbabwira aba bantu bose baba bari muri closet bavuga abasangirangi nabi cyangwa aba LGBT nabi bave biyakire tuzatubakira ubwo iyo nibakiri muri denayo yigira ngo numu padre abantu bavanga ngo yigira ngo numu padre ngo ni ibiki nibave biyakire babe nk'abandi bareke kujya basebya aba LGBT yize mu seminari niyakire nyine ro ni umusangirangendo mana usubira naho hari cyo utabonye hari muri message zose hari cyo utabonye Lorenzo ni umuge of course usubira cyo utabona ni igiki Lorenzo ni umuge ukurikije fakti za ufite uremeza ko Lorenzo cyane rwose ibyo ndamwiboneye hari n'arwo ndo yabo twanabigaragaje rwose twanabigaragaje yego niwe ndi kugerageza gusoza ndi gushaka kwibaza kuri Lorenzo wakwandikiraga gutyo ariko umufata nk'umufana before ariko mbona tanye kwisanzura cyane niwe mugenda ageze ariko se kwisanzura bivuza ubuge bareka nkureke wenda baza kureba ibyo ba record inzara baraza kubera ko yagiye agira gutya agaragaza ariko ushaka gusanga wowe wenda waranasibye chat gake gake nta chat wigeze usiba nawe kuko ashaka kuzagaragaza ibyo wabonye kare reply ku ma story yange reply hano none se iyo bari chat isanzwe yo kwandika message nango yo kwandika gutya ngo bigumaho ariko yagiye reply cyane ku ma story yange birabizi iyo reply iraza ukabigira aho naheza agashyira udutima gusa nka byore ese ko yigeze guhakana ibyo katari umuge ntabwo yigeze yacikwa gacyo ngo akwandikira kuvuga ko wenda gukunda bijyanye nibyo hano se yavuze ngo arangu ndagukunda my dearest biki n'ibyo zabyo wabonye hano ariko ntubyari kubera amafaranga wari umwoherereje okay so rero ubwo ngo cyangwa tuyibare mu mafaranga kubera ko yigeze kugaragaza ko kubyumva kuko baravuga ngo ariko none nikiriza kuvugana hari ahantu wigeze kugaragaza chati ugaragaza ko hari undi muntu w'umu transgender cyangwa uhinduje witeje imisembero niko avuze muri Sweden bakundanaga cyabaje bavuganaga kubera ko yigaragaje hasi ko bavuganaga gusa atari umuge wowe wamwise umugabo we wamwise umugabo we ushingiye ku kirike dusoza wose si yabivugaga uwo bandikiranaga yavuga ko yarabivuga ko nyine bavugana bapanganurira muhungu uri bakundana umugeho muri Sweden niwe wabivuze niyo uri aza kunyereka amachati nibwo namusomeye nyine abangwa ngo ndafunzwe namye ati byo nkora aho inoza izo nuza zanyu wowe n'umugabo wawe ah anyway ni belong story mbabara muveho izo ngegera mutashana ndabona ari byinshi twavuzeho twanyiye turerekana na chat tunashyiramo n'utuntu tw'utu voice gake gake ariko wewe ubwo uzagira umwanya w'umucyo utegure na nk'ikigano kirambuye nge nashaka kwimenya ibijyanye na chat zawe nawe natanye umwanya twinjene muri DM zawe na Lorenzo kwera ko bagaragaje yego turagenda tubishyiraho gutya mu kiganiro bagenda babibona gake gake utu voice note badushyiraho gake gake sibyo hanyuma ndi gusoza watubwiye kuntu winjiye cyangwa se muri stade wabonaga nta kibazo kirimo hanyuma Lorenzo akaza kubivugaho aho ngaho opinion ya Lorenzo ntiyaba yaragukozeho kubera ibintu yavuze nk'ubyumva kimwe n'abatari ikibazo cy'ikari ikosa rye wowe ukabirakariramo hoya ariko yaranondagira imwe kabiri gatatu guhera ku mupira wabaye ku gatatu ku gatatu irakomeje ku kimwe yarakomeza niyo munsi wo kuwa mbere yarakomeje
so naje gukubita akanyafu ndivuze mbonye attention nacaka attention cyane ndabati oya bino bintu birakabije rekangire icyo mwisubiriza akoresheje ikibando none se tano ndagira bino byose nari kubizamo gute nge na n'ukuri ko imana yo mwije niba nkwe kimana imana sinjye mfa kwinjira mu buzima bw'abandi bantu cyangwa nze nse by'umuntu oya ariko inyiyenjejeho chaka makuru yawe niyo twa twarangiye cyane nayo gushaka makuru kandi nayo kuyaza yego madam America se muhungu amakuru mfite nuko we ngo umuntu mufitanye ikibazo ngo na miliyari wayishyiraho none se nyine umuntu mushaka kwanyisha abanyarwanda none se wo wamukorera iki of course wayishyiraho ariko ukazana tizi we kazishyira hano ku isahani direct bakazibona hanyuma Eric se muhungu niki nihe nama wagira abana ababyeyi b'abanyarwanda bafite abana kubera ko urumva nimba Lorenzo yabagize gutya akababwira gutyo nta mwana uzazamo byanga yuko ndari namu fite ku babyeyi bafasha ibyo bintu nabi inama wabagira ni iyi inama wagira ababyeyi bo mu Rwanda inama nabagira ababyeyi bo mu Rwanda ara ni stade of course hari abantu bashaka kwiga umupira abantu bashaka kwiga kubyina haraberamo ibintu byinshi bitandukanye hari bashaka gukora ubwa athlete kwirukanka kandi hanini mu kwirukanya niba cyikintu y'ibyo bumva kuri social media ko social media ishora kukubaka cyareka gusenya niba kumve ibyo abantu baza kuvuga gutyo ngo bari gutwika kandi daire bigatukoreshwa n'abantu bakora kuri radio y'igihugu you know so ngiye na manager niba kumve yamabwire niba mvu ndi hano ngira mabwire ati nacyacitse ndumunyarwanda nk'abandi cyari kitujyanye hariya kwari kuri jya show umupira no kurya show na congratulating Rio Sport yaradutsinda ko natwe tutatuzayitsinda se rero ababyeyi abantu ntibakabakinege nk'uwo ari umubyeyi wabyumvise ko bati wenda hari ibintu bibi byahabereye kandi si nta kibi na stripping club irimo hariya ngo twese bayo stripping twabyinaga bisanzwe na myambaro twakuyemo na abantu babiri babyinanye ngo bafatane ngo wenda ngo bakore ibikojeje isoni na gikuba cyacitse rwose yes kandi uri kuvuga ngo abana nibazabaza nimo hariya abana se bo ndavuga nabaye ni crash ni gardien ho bajya n'abana ku ishuri cyangwa n'abantu baba watwara umwana mu mugongo muhetse ngo mutwaye muri stade se akabagiye gukora mwiki urutsa ku rwamwica urakoze cyaba kamukore mu byigano umwana akamukandagira akabazo kanyuma ngiye kukubaza bwane na ko madam Eric hano madame ni kongera sasa madame Eric siko watanyi ikiganiro uvuga kuri madame Eric hanyuma rero akabaza kwa nyuma mbaza ikintu kimaze iminsi kivugwa cyabageye mu Rwanda kuko barahari nimba bahari se bimeze bite muri societe nyarwanda kushira umuntu kuri icyo kintu ngiye nawe naje ku promoting abage yego icyo nzi cyo barahari kandi bahozeho nuko kuba umuntu atarabona ikintu nangavuze ko iki kintu kitariho biraharu bwo ngiye namenye ubwenge abantu bariho nuko ku imana yo mwijuru amenye ubwenge abo bantu bahari mu Rwanda kandi ngo ibyo umugenzi ya 2007 nibwo amenye ubwenge se kumenya ubwenge ngiye no kusobanukirwa ikibi eh kintu kamenya ngo ikintu iki ngiki niki kamenya ati kira nikiza kira nikibi biremeze gutyo wewe umugenzi wa mbere mubonye mu Rwanda 2007 yego umugenzi wa mbere mubonye mu Rwanda 2007 kandi baracyariho umugenzi aracyari se barahari yawe uwo umugenzi wabonye 2007 aracyari ewe kashajemo kabimariye imitsi urakoze ariko guys abo bantu barahari ahubwo benshi nuko babihishamo bakabivuga nabi bagasebya abandi ariko abantu barahari kandi bariho bahozeho bazahoraho naho bazajya buri ikibino kubikora muri public cyangwa bakabikorana n'abantu batujije imyaka cyaba tabishaka hanyuma se madame Eric ejo mundi ari arakakuru nakurya ahantu ndi kugira ngo nsoze kuko aruturi tuntu ngiye kujyamo harakakuru nakuriye ahantu ngo hari abantu bari married bafite abagabo ariko baba basangira ngendo barahari nyine hari abagabo bubatse ingo babasangira ngendo benshi cyane ariko kuki wagi nihe inama wagira abagore babo njyewe inama nabagira nukubasatisfyinga abagabo babo kugira ngo kujya basatisfyinga abagabo babo kugira ngo ibyo batabonaho batajya kubishaka hanze kandi ikindi hari n'ababikora hari n'ababashaka abagore kugira ngo famiye zitazaba judging yes kubera ko wenda umuryango umuntu aturukamo ari ukuntu umufata ugasanga umuntu agiye gushaka umugore atari zo guziwe arabijya murabivamo akajya n'ubundi mu badamu hirya n'ubundi abindi mu bagabo hirya ariko njyewe nango niyo mpamvu navuze ati njyewe I will never ever nshaka umuntu uza nshake umukobwa
kandi atari zo guzanje wenda nikundira abahungu so aho kugira ngo baba buri namu no one deserve nyine kuba yacibwa inyuma buri munsi yifuza kuba yaba muri happy marriage se byose rero iyo ucimo inyuma umugore wawe ukajya ku mabandi bantu urumva ushano kumuzanira ibirwana Murakoze. Madame Erika ndasoje ariko ari umuhungu wanjye afite akabazo kamwe ashaka kukubaza ugahita usoreza. Njye narangije ndasoje ndanagusezera mu kiganiro. Akabazo. Don't choose live.